baturage ba Ngororero urakoze cyane ubwo cyane ubwo nukungabira murangabiye ndabashimiye muraho murameze neza baturage ba Ngororero n'abandi bavuye ahandi bari hano nagira ngo mbabwire ko nishimiye kuza hano kubaramutsa kubashimira ibyiza byinshi dukorana kwikorera dukorera igihugu cyacu ari Valeri ibyo amaze gukora hano ibya setu nanjye ndabizi ariko icyo ntazi ni ukuririmba nk'uko yaririmbye iyo mbimenya najyaga kubanyurizaho indirimbo ibashimira ibaramutsa ndetse irimo kubitura ko mwangabiye reka rero nanone mbanzirize kugushimira usibye mwese uko nabivuze ndashaka gushimira abayobozi abanyamiryango imitwe ya politiki iri hano twabwiwe ifatanije na RPF gufatanya ntabwo ari intege nke ahubwo bigaragaza ubushake n'imbaraga nyinshi iteka iyo abantu bashyize hamwe nta gishobora kubananira nibyo muri politiki rero hari ubwo abantu babyumva gutyo ngo imitwe yafatanije na FPR ngo ariko buriya kuki bo batakoze ibyabo bakibwira ko ari uko byabananiye ahubwo ni uko bashyize mu kuri babona ko dufatanije bagafatanya na FPR ibyagerwaho ni byinshi kurusha ko buri umwe yanyura inzira ye ashaka kugerageza ibyo ashaka kugerageza bamwe bigakunda abandi ntibikunde ariko iyo abantu bafatanije birakunda byose bikabakundira hanyuma rero twaje hano kugira ngo tujye umugambi w'ibyo tuzakora itariki 15 z'ukwezi kuye tugiye kujyamo nabyo kandi
na vyo bifite amateka aganisha aho ngaho ngirango byavuzwe no mu 2017 twari hano ndetse na mbere yaho nabwo twaje hano ibyo ni urugendo rwa politiki rwa demokarasi rwo gushyira hamwe ndetse n'iterambere uyu munsi niyo tariki 15 z'ukwezi gutaha no guhitamo gukomeza iyo nzira no guhitamo n'abayobozi mufatanye iyo nzira itariki 15 dufite guhitamo ibintu bibiri abadepite abona bo mu nteko hanyuma n'uzayobora Repubulika y'u Rwanda abatajya batwumva rero batumva u Rwanda ariko buhoro buhoro ibikorwa bizajya bibasobanurira biriya twavugaga mbere ngo 100% hari abantu bumva ko 100% atari demokarasi kandi bazabyumva kuko demokarasi inzira turimo ibyo tuzakora itariki 15 ni ibireba u Rwanda ntabwo bibareba cyane bireba twe dukora ibitureba aya ngo 100% ngo 100% ariko ishoboka ite ubwo nta demokarasi hari ariwo nabajije ejo bundi nabaye ko abayoborwa na 15% iyo ni demokarasi gute hari benshi batorwa bakavamo babonye 15% ndetse n'ababatoye ari nka 30% cyangwa 40% y'abagomba gutora iyo niyo demokarasi gute se abo nimwakanguwe na byinshi bimwe birakangana gusa ariko buriya harimo n'ubujiji ubwo murabatumiye ntabwo nirirwa nongeraho rero twe dukomeze inzira yacu twe tuzi aho tuvuye tuzi aho igihugu cyari kiri imyaka 30 ishize bya mbere aho sinirwa mbivuga nabyo ntabwo byari byiza na gato ni nacyo cyatumye iby'imyaka 30 ishize biba ibyo ntabwo nirwa mbisubiramo twe turareba imbere birivugira turakomeza iyo nzira twiyubake u Rwanda abanyarwanda ndetse bisa nk'ahandi muri Afurika hari igihe twamenyereye ubukene ko tugomba kuba abakene
ko tugomba kubaho mu mwiryane, ko mbese dutungwa na ba bandi ndetse n'Imana gusa. Ariko burya abo bandi bagutunga Imana yakuremye yagutunga, ariko njye ndiho ndashakisha hagati aho, kuki baba bandi bakaba Imana gusa twebwe turi? Natwe tugomba kwitunga, ariko hari abandi ari Imana bakageraho bihera, sibyo? U Rwanda rwacu rero amateka twubatse muri imyaka 30 ishize, icyangombwa ni uguhera ku ruhare rwacu. Ntibitubuza kubana n'abandi, ntibitubuza gufashwa n'abandi, ndetse ntibitubuza ko Imana itwibuka, ikibuka ko turi abayo. Ariko burya Imana nayo tujye tuyifasha yibuke ugerageza, ugerageza kuko yaduhaye byose. Yaduhaye amaboko, iduha ubwenge, iduha igihugu cyiza nk'iki, sibye baje bakagicamo ibice, ariko dufite ibintu byiza duheraho. Iyo nzira rero turimo naho tugana mu myaka 5 iza, turashaka gushimangira iyo myumvire y'imikorere yo kwikorera, yo kugerageza ibyo dushoboye byose duhereye no ku byo dufite kandi birahari. Ndetse icya mbere dufite, igihugu gifite, ni mwebwe. Birashaka ngo mube muhari koko, birashaka ngo tube duhari bitari inkuru gusa. Ibyo ngibyo ibyo aba ari byo dushyira imbere. Hanyuma rero niba imyumvire ari iyo, ubwo guhitamo biragoye koko. Reka twihangane tugere ku itariki 15, ibyo nabyo batazabituziza ngo twarihuse. Twihangane dutegereze itariki 15, hanyuma dukora akazi kacu tugomba gukora, duheraho dukora ibindi byiza biri imbere. Njye rero nk'umukandida wanyu wa FPR ndetse ushyigikiwe n'indi mitwe ya politiki yavuzwe, ubwo yewe ndumva icyizere mwampaye, icyizere mbagirira ubwabyo byaratanze igisubizo, sibyo?
hanyuma ibyo bavugaga byigeze kuba muri imisozi bihungabanye mu mutekano buriya nabyo twarafatanije turabikemura tubishyira iruhande ngira ngo ndetse twabishyize iruhande tubishyize iruhande ntabwo byagaruka ntabwo byakongera rwose nabakomoka muri ibi bice bamwe ni bake cyane nk'umwe banza ari umwe cyangwa babiri bajya bagana muri iyo nzira buriya turabihorera ubwabo ngo bazitsinde ibyo simbizi ariko ibyo nzi ni uko ubwabo urabihorera akaba ari bo bitsinda utiriwe wangiza imbaraga zawe n'ibindi rwose ubumwe bw'igihugu twubaka dushaka kubaka twubatse inzira y'amajyambere tuyirimo igisigaye ni ugushaka uko twakwihuta gusa kugira ngo ikibazo dufite gishobora kurangiza mu kwezi kumwe kuri imbere cyangwa umwaka umwe uri imbere byo gutwara amezi abiri cyangwa imyaka ibiri birangire muri icyo gihe n'ibindi byose rero hari ibikorwa remezo hari amashanyarazi hari abana kwiga amashuri hari iby'ubuvuzi ubuzima hari ibyo guhinga korora bya kijyambere biduha umusaruro mwiza bidutunga tukitunga ibyo ni byo dushaka si ibyo ibisigaye ubwo twese naho ngaho ni ku gipfunsi gusa ubwo ni babandi navugaga batuvangira batuma uyu mwuka batuma ariko ubwo icyo ni cyo gisubizo uritsamura bigahita rero ndabashimiye ndabakunda nzi ko dukundana byumvikanye neza twese twumvikanye buri wese azi inshingano ye uko muzuza izanyu n'abo mutora bagomba kuzuza inshingano zabo uko bikwiye si ibyo ntabwo tuzabatenguha nk'uko mutadutenguha hanyuma rero reka mbareke mujye gukora iyindi mirimo amasezerano ni yayandi ubwo kandi tuzanagaruka